Ubu najya muha 1000 akazihanagurira koko. Koko niko bimera nyine, nta kundi. Ariko nyine ndebe ko yasanga asumba. Why? Z'umugabo ni izawe hano wazanitse. Inkweto ni nzima, irakomeye, wayiguze ahantu hameze neza kabisa, ndayibona. Ikibazo ni uko mbona uri kuyifuka. Ariko ntabwo nakifungiye, ngeze ko nitambukiraga. Witambukiraga se ukaza kureba kuri izi nkweto? Oya. Wari ugiye kuziba? Oya, ntaho njya ni. Wagenda. Ntabwo Wakijura we. njya. Genda mbese, uri kureba ibitari ibyawe. Ntabwo njya ni kakareka. Genda. We cyangwa uvuze ikihe kirazibumetse se, ko nzi ko kitigeze kigaruka hano, kizijyanye ko gihubuka kiriya kigabo? Nk'umugabo arifata akagenda nk'umusazi. Si naho baranyica. Ariko wa mujura, izo mbabura uzijyanye? Nyine ni impano kabisa, nari ndi hari akavido nari ndi gukina, wanyuma se nakagakomeza. Hano se niho baza gukinira video? Nari nyihakina. Njya kuzikinira kwa so. Oya, ubona aho bakinira zihari hano, ndabona hari aho. Hano ni kwa so se wajya kuzikinira? Ni iwacu nyine, ndahategeka rero. Kandi zirasubiza, kandi zirasubiza gusa. Igihe ujyanye. Agera aho iwabo. Abajura n'agatwara abamenyereye. Filime nari ndi gukina. Hano tukugurira imyeyo se? Kabisa sha, kumana ubwo. Ahubwo genda. Nagiye. Ihute, rengura ndakumva. Nagiye kabisa. Wananchi matoweo. This man. Wananchi matoweo. What? Ah, patoro, nanjye kumesera imyenda. Uraregisitara hano, nta mukozi dufite se? Ah, yarahari. None wari uzi ko ari mama wawe se? Ah, okay. Ninde aba hano? Mama wawe aba hano, akura hano, ajya hano, agera. Siko yakoraga. Patoro, kubana iki? Ndubana nawe umujura. Oya, ntabwo niba njye Wibitse ubusa, ngufasha urimo. Erega kwiba. Ngufasha urimo urabihanagura. Kwiba ni igihe ufashe umujura agiye kugurisha ikintu. Ariko ndamufasha yabijyana, mu gihe umufasha ari kubijyana. Akagenda. Uragenda, urajya. Ndakubaho, ndagusabye kubaza. Ubundi rimwe wazigiye, nari numije Uganda ngo ni 200, sibyo? Ehe. Muri 200 harimo izo gukubita umwana wananiye amasomo, yaramunaniye. Mbabara basi, ndakwinginze. Muri 200 ndakuramo 100 zo kugukubita. Ndakuzirika wowe, ubundi muhamagariza abaturanyi ziba. Uragira icara aho ngaho. Mbabarira, ntabwo nzongera kwiba, mbise mbireka, mbise mbireka. Nuko abajura mugenda bagasha, ugasanga utubaye ahandi amazu. Oya, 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 mbabarira. Allo, Kayite, allo. Uyu wambabarira, ipato, mbabarira. Kayite, hajya soye bibye imbabura. Oya. None. N'umuneze, oya, n'umuneze, mbabarira. Ntagifashe bangu. Mbabarira. Si iki kiba cyagiye cyabunuje hejuru. Turashize none. N'ubukabutura bubi n'ubukamambiri, aho ubukamambiri bwo ntabwo ari ubwawe. Yesu we. Banguka, nyifatiye mu rugo, urajyayo? Urajya? Aya maguru niyo akoshye. Ubundi niki kigozi ubugufiya bwawe? Banguka. Turashize. Turashize none. Muhamagare n'undi wabuze inkweto sha. Uri kamukubitira. Kanyivana, urayifashe, urayifashe, urayifashe. Uretse kubyuka atarangije imbabura zawe. Waretse nkamwe. Wifashemo mama, wifashemo utanyica. Wagira ute? Wifashe. Uyu si umwe wanyiriye inkweto ra? Se wantwariye inkweto z'uyu cyangwa ntabwo wihanganira. Mwambabarira. Oya, Tukubabarire iki? tubaze cyane. Urabyemera Ntabwo cyangwa uzongera, sibyo? Wari urazigera Ntabwo usukuye. nazibye. Ajye umwe wanjye wari uri kuwushyira ariko Aracyahakana se? Urimo urabihakana. Uretse muhonde muhonda ku sitasiyo sha, mwibanze Witonze. mwibite byawe. Tukubabarire iki se? Tukihane cyangwa ntabwo Akagabo kamwe karifata kakayogoza umudugudu wose. Oya, ntabwo ari njyewe, ntabwo ari njyewe. Kandi bazi ko ni ikigabo kirekire cyayogoje umudugudu wose. Umutima wanjye warabibwiraga. Kandi kareshya nk'inyundo ntambe imbwa. Umutima warabimubwiraga nawe. Umutima wabimbwiraga. Uhita ubishyira mu bikorwa. Oya, narabyanze. None ibi Hanyuma imbabura zanjye zagiye. Umutima warongera urambwira ngo Oya, niyo mpamvu. wahereye ku bihenze n'umufatiro. Ubundi abajura mubayeho gute? Muzirike. No kuta. Uretse kayi tureke ibintu cya kigo cy'iwanyu cyaruze. Aha ahubwo cyane nta nubwo kiganya no kuza. Umuntu se. Nzabika ibanga. Uretse Tugende bakujyane. Kava aho mwereke, uracyataka se? Genda.